Ой-ой-ой-ой-ой. Sinjye rwose badufungurira sha. Iminsi nari nkumbuye umuhanda kabisa. Ubu ni ukuyizimvira. Ewa, nta muntu uri budukire kabisa mu mihanda, ni ugukora amanywa nijoro, ntawe uri budukire. Nkumbuye umuhanda kabisa. Hagarara aho sha, nta soni, umuhanda ni uwawe. Ayiwe, ayiwe, madamu, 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 ndose nabi we. Ayiwe, ndose umupolisi amfatira mu muhanda. Nari nzi ko bafunguye, kumbi zari inzozi. Baba we, ase wacanye radiyo tukumva ko bataba bafunguye ra? Cana radiyo Ye. Twumva. Baba we, tugize amahirwe ba ejo. Umva, ni ukurara kuri radiyo dufunguye turimo kumva, kuko ejo bashobora kuzabafungurira. Reka nkuzanire amazi, dore n'akawumo karasigaye karahari, nze ngufashe twoze iyo moto. Yewe, noneho inka igiye kwahuka se. Mana yanjye, ubu ntuzajya urara mu muhanda, sinzajya nkubona bukeye cyangwa se nzajya nakubona nijoro n'umunsi byose, nzajya nkubona hashize iminsi, kuko ifemba mbona ufite he. Tubitege amaso. Ibyo ari byo byose bagomba gutangira basubiramo amasomo. Buriya ibizamini bizahita bitangira byanze. Ni ukureba kuri ST, maths na social, mbona aribyo bikunze kugora abanyeshuri. N'ibindi nzagenda mbitegura turi mu ishuri, ariko reka ndebe iby'ibanze urebye aba aribyo duheraho. Niko gatari harya, uribuka ko uyu munsi ari bwo bari buvuge imirimo izafungurwa ra? Ese wafunguye ya radiyo tukumva ko bari hafi kubivuga, amasaha agiye kugera? Reka rwose umuntu yabona avuye mu rugo, dore abantu bamaze no gusonza, ntawashobora. Wa mugani, reka mfungure radiyo twumve ibyo bavuga, yenda wasanga ejo muzajya mu kazi mwizinduye, dore ko wari umaze no kurambirwa mu rugo, imbavu zari zarahiye. Ibitemerewe gufungura ni ibi bikurikira: insengero, utubari, amakwe, za betting, ndetse n'abamotari ntibemerewe kongera gukora, ndetse n'ibigo by'amashuri bikaba bizongera gufungura mu kwa cyenda. Papa Kire, Papa Kire, uyu mugabo ko atitaba abaye ikimana yanjye, ko ndeba yabize n'ibyuya ahantu hose? Yesu we, si uyu mugabo yadupfana ubu se, ko nta wundi muntu wari uri hano, nta n'umuntu nabeshyera? Papa Kire, Papa Kire, ntaye. Kire, Kire, zana amazi duhembure papa wawe, ndabona ari kubira icyuya umubiri wose, turebe yuko yagaruka. Wanjye arapfuye, arapfuye, ndabigenza neza, we suba abana nzabarera gute we? Suba abana nzabashobora? Isarira twinshi ubuse nzabigenza ne we? Baba we, baba we.